Yatangaje ko ibirwanisho vyinshi biriko vyerekeza kuri Iran, agashimangira ko mu majambo yiwe vyiteguriye kwatsa umuriro buno nyene atakinya, nk'uko vyagenze kuri Venezuela. Haraciye indwi 2 Iran ikoresheje inguvu zidasanzwe mu guhasha abari mu myiyerekano, aho yishe abantu baharurwa mu bihumbi. Imbere yaha, umushikiranganji w'imigenderanire wa Iran yavuze ko atabiganiro bishoboka Amerika ikoresheje iterabwoba. Abandi bakuru babiri b'ibihugu vya Burayi bongeye gusaba ko uwo mugabane wo kongereza inguvu zawo za gisirikare kugira ugabanye kwizigira cane Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umushikiranganje wa mbere wa Denmark, Mette Frederiksen, yavuze ko umugambi bafise wo kongereza amahera ashirwa mu gisirikare gushika mu 2035 ugenda buhoro cane. Ujejwe imigenderanire mu ishirahamwe rya Buraya, Kaja Kallas, yavuze ko imigenderanire na Amerika yahungabanye cane mu ndwi ziheze, yongera ko atagihugu na kimwe gikomeye ku isi cigeze gishira ubuzima bwaco mu minwe y'abandi hanyuma kirarokoka. Iyi ni BBC. Umushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza, Keir Starmer, ari Beijing mu rugendo rwiwe rwa mbere mu Bushinwa kuva mu 2018. Mu gihe ashimangira ko hakenewe kuba maso ku bijanye n'ibibazo by'umutekano, Starmer avuga ko Ubwongereza budashobora kwirengagiza amahirwe atangwa n'ubutunzi bwa kabiri bukomeye ku isi. Ni mu nyungu z'igihugu cacu gukorana n'Ubushinwa. Ni ubwa kabiri mu butunzi bukomeye ku isi. Ufatiye hamwe Hong Kong n'Ubushinwa, n'aba gatatu bakomeye mu bo tugirana ubucuruzi. Hari amahirwe menshi yo gufata mu bisata bitandukanye. Ariko Keir Starmer anegurwa n'abatavuga rumwe na leta b'abakonservative ko yegereye cane igihugu bavuga ko kidashobora kwizegwa. Abategetsi bose bagize komite nshingwabikorwa y'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Malaisie, FAM, batanze imihoho inyuma y'amatata akomeye yerekeye abakinyi b'abanyamahanga bakiniye igihugu ata burenganzira. Ishirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi, FIFA, ryagiriza FAM kuba ryarahinduye impapuro z'ubwenegihugu kugira ngo abakinyi indwi bavukiye hanze y'igihugu bashobore gukinira Malaisie. Abo bakinyi barashiriwe amande, bongera baba barahagarikwa ivy'agateganyo, ariko iyo ngingo yabaye irabangira bisabwe na sentare mpuzamakungu ijeje amatati ya siporo. Ivyavuye muri urwo rubanza bizomenyekana mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Latifa. Chance, urakoze cyane. Ayo makuru tuyatangiye ku buryo burambuye. Hashize umwaka umutwe mu 23 ufashe umujyi wa Goma muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo byagize impinduka zikomeye ku bucuruzi bwambukiranya imipaka hagati y'uwo mujyi n'uwa Rubavu mu Rwanda. Amasaha yo gufunga no gufungura imipaka yariyongereye cyane kuruta uko byari bimeze mbere, ibyahinduye cyane ubucuruzi n'urujya n'uruza rw'abatuye iyo mijyi. Mugenzi wacu Yves Bucyane yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Uko amata akonje aca muri échangeur hano. Jean Paul Ngenzi akora ubucuruzi bw'amata mu mujyi wa Goma, ayavanye mu ruganda rwe mu mujyi wa Rubavu mu Rwanda. Ni ubucuruzi amazemo imyaka irenga 20, ariko kuva umutwe wa M23 ufashe umujyi wa Goma hashize umwaka, ngo ubucuruzi bwe bwaraguye. Mbere yuko ifata umujyi wa Goma, ubucuruzi bwari bwiza, kuko urumva harimo abantu bari batarahunga. Ikindi, imodokari zabasha kugera mu bice byose bya Congo, ko hari igice M23 ifite n'ibindi bice bikirimo ingabo za Congo. Ibice rero byagiyemo ingabo za Congo, ntabwo amata yacu akigeramo. Aho M23 ihagereye, aborozi ba za Masisi uyu munsi wa none nabo bari kuzana amata muri Goma, ugasanga igiciro cy'aborozi baho n'igiciro tuba twafatiyeho n'imisoro tuba twatanze, tukageraho amata yacu ahenze par rapport yavuye aho ngaho. So ibyo byose rero nibyo byadukubise hasi muri iyi minsi. Ku bigaragarira amaso, ubucuruzi bwambukiranya imipaka, cyane cyane ubucuruzi bwitwa ko buciriritse, bwariyongereye, haba ku Banyarwanda bambuka bajya gucururiza mu mujyi wa Goma, ndetse n'Abanyekongo baza kurangura mu mujyi wa Rubavu. Uyu ni Jeannette Mulinda nsanze mu isoko rya Rubavu. Nalangula lengalenga. Naje mu Rwanda kurangura imboga zitandukanye, dodo, amashu, karoti n'izindi, nkazambutsa umupaka. Hano niho binyorohera kurenza kujya Minova, Masisi cyangwa Kibumba, kuko ntibinsaba ikiguzi cy'ubwikorezi. Gusa kugurisha muri Kongo muri iki gihe ntibyoroshye, nta mafaranga menshi ahari. Aha niho dufite ikibazo, banki ntizikora, mbese amafaranga ntagihererekanywa hagati y'abaturage nk'uko byari bimeze mbere. Hatuone mouvement ya franka, vraiment vile ilikuwa na circule, haicircule tena. Izo ngorane zivugwa mu mujyi wa Goma ariko ngo ntizica intege abacuruzi bo mu Rwanda, bishimiye uko umutekano uhagaze mu mujyi wa Goma, ndetse no kwiyongera kw'amasaha yo gufunga no gufungura imipaka kuruta uko byari bimeze umutwe wa M23 utarafata Goma. Mbarushimana Ange akuriye abacuruzikazi bo mu mujyi wa Rubavu bacururiza mu mujyi wa Goma. M23 itari yafata hano i Goma, twari dufite ingorane. Hari abacuruzi bacu bambukagera hakurya bakamburwa, hari abacuruzi bageragayo ntibacuruze bafite umutekano. Urabona ko umutegarugori cyangwa umugore ajya agiye gucuruza akeneye n'umutekano kugira ngo atahe amahoro. Ariko muri iki gihe nta murongo ukiba hariya ngo turakererewe. Dusigaye twambuka neza, ukagenda ukagera mu masoko yose, ugacuruza, ugataha, nta n'imbogamizi zihari. Tugacuruza utuntu dukeya, ariko abana ntibaburare, make meza afite amahoro, ntacyo adutwaye. Ikigo cy'u Rwanda cy'ibarurishamibare gitangaza ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibarurwa mu bihugu biri ku isonga mu byo u Rwanda rwoherezamo ibicuruzwa byinshi, birimo ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi, iby'ubwubatsi n'ibicuruzwa bitumizwa bikanyuzwa mu Rwanda mbere y'uko byoherezwa muri Kongo. Nk'uko bitangazwa n'icyo kigo, umwaka ushize ibyo u Rwanda rwohereje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byabarirwaga agaciro ka miliyoni zirenze 62 z'amadolari. Yves Bucyana, BBC Gahuzamiryango, i Rubavu. Mu Rwanda aborozi barataka ibura n'ihenda ry'ibiryo bigaburirwa amatungo. Ni mu gihe leta yategetse ko amatungo yose yororerwa mu biraro, bikaba ngombwa ko aborozi bagura ibiryo bikorwa n'inganda byo kunganira ubwatsi bahinga. Abatari bake bavuga ko bahura n'igihombo gikabije kubera ko ibiciro by'ibiribwa biruta cyane umusaruro utangwa n'aya matungo. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa. Abantu batera amateke nzagenda hagati genda nshyiramo urubingo bihita bizamuka bishishe. Ndi mu murenge wa Nyarusange w'akarere ka Muhanga, ni agace k'imisozi ihanamye ugana mu ntara y'Uburengerazuba. Nasuye umworozi Jean Baptiste Gataka. Uyu mugabo avuga ko yashyize imbaraga mu bworozi bwiganjemo inka kuko azikunda, ariko ngo yaranategerejemo inyungu, uretse ko agenda ahura n'ibimuca intege atateganyaga mbere. Ibiryo bigaburirwa amatungo bike kandi bihenze niyo mbogamizi y'ibanze. Nka brand mbere yaguraga 100, none ubu brand igeze kuri 450 na 400. Waba n'ukwezi kugenda ugabura n'icyo byakabye agasanga iki cyane urahomba. Uyu mugabo wari ufite inka nyinshi ngo yahisemo kuzigabanya asigarana enye gusa, kuko yasangaga ibyo azigaburira biruta cyane umusaruro abona. Kuba asigaranye izi nkeya ntibivuze ko ikibazo cyarangiye, n'ubu biracyamugoye. Shaka uburyo nahera ubwatsi ubwo bwana bwo hasi busanzwe tuba dufite aho bugiye buri, tugakoresha n'imbingo wayibonye hariya, nkaruhinga nkatabira, ubwo nkabona uburyo bwo kubona ubwatsi bwo kuziha. Wenda nka nimugoroba, urabona nk'umuntu afite amazi mu rugo, ashyira mu kibasi kinini, ashyiramo nka 30 bya brand. Ibiro 30 bya brand iyo bisigaye 5 ni mu 1100. Nta mafaranga menshi nayo buriya kuyabaza buri munsi buri munsi. Niyo usanga ubworozi buhenze kubera ikibazo cy'ibura ry'ibiryo. Iriya hirya niyo icukije ka. Aha ni mu biraro byororerwamo inka kwa Barinabe Karisa watuye mu murenge wa Mushishiro. Nawe ngo bangamiwe n'ibiciro bihambaye by'ibiryo bigaburirwa amatungo, byatumye afata icyemezo gikomeye cyo kwibanda ku nka, kuko zo ashobora nibura kuzibonera ubundi buryo bwo kuzigaburira. Ni mu gihe gahunda ya leta ku bworozi bw'inka ari uko hakoreshwa ibiryo byinshi bituruka mu nganda, kuko bizwiho kongera cyane umusaruro w'amata. Nibura inka upfa kuyiha ibyatsi, ariko sinyobewe yuko hari inyongeramukamo zijyanye nyine n'ibiryo biva mu nganda. Nk'ubu baravuga n'urugero bati ikiro kimwe cy'ibiryo by'amatungo cyongeraho litiro 2. Noneho wowe rero wabarema imibare ugasanga nukigura kirakugeraho gihagaze amafaranga 800, kandi litiro 2 wowe uzisubiza ku isoko ku mafaranga 600. Noneho wumva rero nta kintu waba ukurikiranyemo. Ubwo ya nka yawe nyine ikemera ikabaho mu mukeno, ari uburyo ki bwo kubona ko uramutse ubigiyemo waba uri mu gihombo. Urumva ko kibaye kiri ku giciro cyiza, bya biryo by'amatungo nabyo umuntu yabikoresha. Ikibazo cy'ibiribwa by'amatungo kiravugwa hose mu gihugu, kandi ntabwo ari ku nka gusa. Ibi byatumye abasenateri bagihagurukira, uku kwezi kose bakaba bagiye kukumara bazenguruka igihugu bumva ibibazo by'aborozi. Uyu ni senateri Alvera Mukabaramba kuri televiziyo y'igihugu ubwo yari mu ntara y'Amajyepfo. Nawe atangazwa n'ihenda rikabije ry'ibi biryo by'amatungo. Ku batumiza bino biryo hanze, kuko babasonera imisoro, ndetse ku babikorera hano mu gihugu bafite nkunganire, ariko ukibaza impamvu nyine ibi biryo bihenda. Muri rusange, aborozi bavuga ko ikibazo cy'ibiribwa by'amatungo kizakomeza kubaho mu gihe cyose hataraboneka umusaruro w'ubuhinzi uhagije abantu, dore ko byinshi mu bikorwamo ibiryo by'amatungo bikomoka ku binyampeke, kandi ibi binyampeke bikaba biza ku isonga ry'ifunguro ry'abantu. Ubwo aherutse imbere y'Inteko Ishinga Amategeko, Minisitiri ushinzwe ubworozi, Telesphore Ndabamenye, yemeye ko ikibazo cy'ibiribwa by'amatungo gihangayikishije, avuga ko hari gukorwa ibishoboka byose ngo inganda zibone ibyo ziheraho zikora ibiryo by'amatungo. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, mu Ntara y'Amajyepfo. BBC Gahuzamiryango kuri Humuriza mu Burundi ni kuri FM 99.6. Dukomeje n'aya makuru. Icyamamare kuri YouTube IShowSpeed agiye guhabwa pasiporo y'igihugu cya Ghana, kikaba ari kimwe mu bihugu 20 umusore w'Umunyamerika yagezemo atambutsa ibiganiro bye mu buryo bw'ako kanya kuri YouTube, bizwi nka live streaming, bikamugira rero icyamamare ku rwego mpuzamahanga. IShowSpeed avuga ko yasanze inkomoko ya nyina ikomoka muri Ghana. Ni inkuru ya Prime ku Magenge. IShowSpeed yarangirije urugendo rwiwe muri Namibia ejo kuwa kabiri, avuye muri Ghana kuwa mbere, inyuma yo kugendera ibihugu byose hamwe 20 byo muri Afurika, harimwo u Rwanda, Kenya na Ethiopia. Co kimwe no muri Ghana, aho yaciye hose abantu bagumye batangarira uwo musore w'imyaka 21, ubundi izina ryiwe ry'ukuri ari Darren Jason Watkins Jr. IShowSpeed yavuze ko yafashe ingingo yo kuzunguruka Afurika aremesha ibiganiro vy'ikibiriraho kugira yereke isi uko Afurika isa. Ni mu gihe haheze imyaka myinshi Afurika yerekanwa ku isi mu isura y'ubukene n'abantu bameze nabi, ivyo IShowSpeed yiyemeje guhindura. IShowSpeed bafise abantu barenga miliyoni 49 biyandikishije ahacisha ibiganiro vyiwe kuri YouTube. Inyuma y'urwo rugendo yavuze yuko rwabaye igitangaza. Muri Ghana ho hari carenze ko, kuko yavuze ko amamuko ya nyina ari muri ico gihugu. Yavuze ko ashaka kuhagura inzu. Abategetsi b'ico gihugu nabo baciye bamwemerera kumuha igitabo c'inzira c'ico gihugu, bisigura yuko azoba aronse ubwenegihugu bwaco. Abaye uwundi yiyongeye ku vyamamare vy'Abanyamerika bamaze guhabwa ubwenegihugu na Ghana. Abandi bari bamaze kubuhabwa ni nk'umuririmbyi Stevie Wonder, abakinyi b'ikiganiro co kuri televiziyo Yandi na Madisis Harris, n'abandi nka Dr Umar Johnson. Iwabo abirabura b'Abanyamerika nabo baratangaye no kubona urukundo rudasanzwe n'icubahiro uyu mwene wabo yakiranywe muri Afurika. Dukomeje mu Burundi, ku nshuro ya mbere mu myaka 20 iheze, umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi, CNDD FDD, warahaye uwurongoye ikiringo ca kabiri muri ayo mabanga. Reverien Ndikuriyo yemejwe kubandanya ari umunyamabanga mukuru mu ikoraniro ry'uwo mugambwe ryabaye kwa Mungu uheze i Gitega. Mugenzi wacu Gisele Berwa yavuganye n'umuhinga mu kwiheza ivya politike, Zenon Ndayisenga, hamusobanurira uko inkurikizi abona zishobora kuva muri uko kongerwa ikiringo kwa Ndikuriyo. Nk'uko mwagiye murabibona cyangwa nk'uko mukunda kubibona akenshi uko bimeze mu migambwe iri ku isi, umukuru w'umugambwe canke secrétaire général w'umugambwe niwe aba afise amahirwe yo kwitoza no gutwara igihugu. Kumwongera rero ntabwo twovuga ko ari ikintu catangaje benshi, kuko hariho abatari baba batanguye kubibona, batangura kubinugwanugwa, kuko biravye si Reverien Ndikuriyo gusa, kuko n'umukuru w'inama nshingamateka yagumye ari très honorable Gerard Ndabirabe. Hagati aho na nyene iteka Gervais Ndirakobuca, burya uriko urabiraba ntabwo bovuga ngo bamujanye kure, yagumye hafi, yavuye kuba premier ministre aza gutwara inama nkenguzamateka. Hari abavuga ko haba hari imigwi itandukanye muri iryo shyaka, kandi ko yose ihanze amaso cyane amatora ateganyijwe mu mwaka utaha y'umukuru w'igihugu. Wowe ubivugaho iki? Erega mu bisanzwe akenshi iyo muri umugambwe umwe, iyo mufuse opposition, haca havuka opposition hagati yanyu. Urabona mu Burundi ubu hagarutse intwaro y'umugambwe umwe, nk'uko twabibona kera hari intwaro y'umugambwe umwe, Iprona. Donc le fait rero yuko hari umugambwe umwe, iyindi migambwe yose ubona basa nk'uko atanga uvifise, bica bituma haca havuka opposition muri uwo mugambwe nyene. Hariho ivyo umuntu atosha ashikiriza ngaha, mugabo biragaragara yuko Reverien Ndikuriyo arafise umugwi wiwe kandi ukomeye cane, ushigikiwe wanashaka n'abo twokwita urwaruka rw'imbonerakure. Ego, hanyuma ukaca usanga hariho n'abandi bategetsi, na cane cane abo mu gisirikare, bamushigikiye. No ku ruhande kandi. Rw'umukuru w'igihugu hariho nawe nyine abamushigikiye, gusa vyogorana kugira ngo umuntu avuge amazina, ariko tubihaye umwanya muzobibona. Hariho ibizoshika abantu bigabure, na cyane cyane mu mwaka uza niho bizoboneka cyane. Hageze gutora umukuru w'igihugu bizogorana cyane. Itegeko ry'umugambwe rivuga riti imanda imwe, ni ukuvuga ni imyaka 7. Donc aho ni hagati mu mugambwe. Hanyuma itegeko ry'igihugu naryo, constitution, rivuga ati umukuru w'igihugu arashobora gutwara ibiringo bibiri, ni ukuvuga icya mbere akongera akiyongeza. Aha rero burya niho hari ikibazo gikomeye cyane: ninde azoca yitoza kuba umukuru w'igihugu? Ni Révérien Ndikuriyo canke n'umukuru w'igihugu ubwawe? Mu gihe umukuru w'igihugu yobandanya, manda ya Révérien Ndikuriyo izoca irangira mu 2031, hasigaye imyaka 4 ngo umukuru w'igihugu amare ikiringo ciwe. Muri ico gihe bizogorana, kuko bizosaba ko batora uwundi muntu atwara umugambwe atari Révérien Ndikuriyo, kandi Révérien Ndikuriyo azoba yarubatse izina mu mugambwe, kuko azoba amaze imyaka 10 atwara umugambwe. Ico gihe uzosanga izina ryiwe ariryo rizwi gusumba n'umugambwe CNDD-FDD. Kiretse inzira ni zibiri mwo kimwe: Révérien Ndikuriyo ahebeye umukuru w'igihugu akabandanya, nawe akaguma atwara umugambwe, hanyuma bakumvikana yuko muri 2034 ariwe azokurikira. Uwo yari Zenon Ndayisenga, umusesenguzi mu bya politiki, akaba n'umwarimu muri kaminuza ya West. Siriyaki, ndabona ku mbuga nkoranyambaga zacu abadukurikiye bakomeje gutanga ibitekerezo bitandukanye. Ego Latifa, urakoze. Ku mbuga zacu rero ahanini abantu banditse ku nkuru yerekeye abaganga bo muri igihugu cya Ethiopia, abaganga bashoboye gusubiza ko inzanyi y'umwana w'umuhungu yari yiciye wenyene. Aho rero mu gihugu cya Ethiopia niyo nkuru iri kwibavugwa cyane. Ariko ku mbuga zacu rero abantu benshi bagomye bibaza cyane abo mu rurimi rw'Ikinyarwanda, bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bagomye bibaza inzanyi ni iki. We urayizi? Ngira ni igihimba c'irondoko c'umugabo. Nico nyine urabivuze. Rero ngaha benshi bashimagije abo baganga. Nk'ubu yavuze ati bakoze n'ukuri, ariko agaca abaza ati none imirimo yahora ikora izobandanya? Hanyuma wundi yitwa Jean Marie Hakizimana yavuze ati bakoze akazi gakomeye. Abandi banditse ku nkuru zacu nabanditse cyane cyane ku isoko nkuru ya Bujumbura, abategetsi bundi bahetse kuvuga yuko igiye gusubira kubakwa. Uwitwa Leonard Damas yavuze ati ndakurahiye, nta soko ya Bujumbura igiye kubakwa mw'ino myaka, nabo barabizi. Kurya no gusamaza abantu kugira ntibate icizere kuri leta. Ariko witwa Masumbuko Olivier wavuga ati tubyizere, birashoboka ubirabye. Hanyuma iyi ni nkuru banditse ko niyerekeye Trump yarungitse ubwato hariya muri Iran. Nk'uwitwa ni Niyiturinda Prophète yavuze ati Trump buriya hiriya ntambara haramutse harimwo umwana we ntiyoyibandanye. Reka rero turangirize ngaha, mubandanye mukurikira ku rubuga rwacu kuri bbcgahuza.com no kuri Facebook na X, naho mudukurikirane kuri BBC Gahuza. Urakoze cyane, Siriyake. Tuvuye mu bitekerezo byari byatanzwe n'abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, uyu ni umwanya w'imikino tugiye kugezwa na mugenzi wacu Yves Bucyana, waduteguriye avugwa ku mugabane w'Uburayi. Imikino kuri BBC Gahuza Miryango. Mwereweho neza abakunzi b'imikino kuri BBC. Mpere muri Champions League. Muri iri joro hateganyijwe imikino ya nyuma igaragaza amakipe azahita yinjira muri 16 bidasabye kongera gukina gukuranwamo. Reka twibande ku makipe yo mu Bwongereza. Ubwongereza bufitemo amakipe atandatu yose. Arsenal gutsinda, gutsindwa cyangwa se kunganya cyayo imbere ya Kairat, byanze bikunze iraba iri mu makipe 8 ya mbere. Arsenal niyo kipe yonyine yatsinze imikino yayo yose. Kudatsindwa kwayo muri iri joro yayobora izindi. Gusa Bayern Munich ishobora kuyicaho mu gihe yatsinda PSV Eindhoven, Gunners igatakaza. Liverpool iri ku mwanya wa kane n'amanota 15, irarangiza mu myanya 8 ya mbere niramuka itsinze Qarabag ku kibuga cya Anfield. Kunganya bishobora kuba bihagije bitewe n'uburyo andi makipe ari butsindane. Ikipe ya Tottenham iri ku mwanya wa gatanu n'amanota 14, irahita ikomeza niramuka itsinze Frankfurt. Nanone. Kunganya bishobora kuba bihagije bitewe n'uko andi makipe umunani ari inyuma afite amanota 13 ari bwitware. Ikipe ya Newcastle bakunze kwita Magpies iri ku mwanya wa karindwi n'amanota 13, iracakirana na Paris Saint Germain iri ku mwanya wa gatandatu, nayo ifite amanota 13. Ni umukino ushobora kuba ari uwo gusabwa gutsinda. Kunganya ku kibuga cya Parc des Princes nabwo byatanga icyizere cyo gukomeza ku makipe yombi, ariko kuba bombi bafite ikinyuranyo cy'ibitego byinshi ugereranyije n'andi makipe atandatu yose afite amanota 13, byashoboka ko amakipe yombi byayafasha. Ahandi, ikipe ya Chelsea iri ku mwanya wa munani n'amanota 13. Intsinzi kuri Napoli yatuma ihita ibona itike ya kimwe cy'umunani kubera ikinyuranyo cy'ibitego byinshi. Ni mu gihe Napoli yo ikeneye intsinzi uko byagenda kose kugira ngo ikomeze. Indi kipe yo mu Bwongereza ni Manchester City, ikipe yatwaye igikombe cya Champions League muri 2023. Nayo ifite amanota 13, ariko iri ku mwanya wa 11, ikagira ikinyuranyo cy'ibitego byinshi. Intsinzi ikomeye mu mukino uyihuza na Galatasaray mu rugo ishobora gutuma ibasha gukomeza, ariko kujya mu makipe umunani ya mbere bishobora guterwa n'uko indi mikino iri bugende. Soreze mu mukino wa tenisi mu irushanwa rya Australian Open. Jannik Sinner ufite igikombe cy'iri rushanwa yatsinze Ben Shelton uri ku mwanya wa munani ku isi seti 3-0 z'amanota 6-3, 6-4 na 6-4, abona itike ya kimwe cya kabiri aho azahura na Novak Djokovic we wasezereye Lorenzo Musetti wivanye mu irushanwa kubera imvune, nubwo yari amaze gutsinda Djokovic seti 2-0. Ayo niyo y'imikino nabateguriye. Gendi Yves Bucyana. BBC Gahuza Miryango muri Afurika no ku isi yose. Mugenzi wacu Yves arakoze cyane. Uyu ni umwanya wo kumva ibizaba bikubiye mu kinamico Urunana cyo ku munsi w'ejo. Ngurwo Urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Mu kiganiro Urunana cyo kuri uyu wa kane twabateguriye: Ariko ubonye imisozi yose rwose twirukanse uko ingana? Ikibabaje ni uko tutigeze tunababona. Ariko bareba mvuna muheto koko, bakoreye hehe uyu munsi? Ahantu hose bakorera amasiporo muri uyu muhanda wa Nyarurembo ko twahazengurutse ntitubaboneye, bagiye he? Ni saa 12:45 kuri BBC.